Kuri wa gatatu abaturage mu kagari ka Musafe mu murenge wa Bumbogo ni mu karere ka Gasabo bazindukiye mu bukangurambaga bwo kurwanya COVID-19 bashishikariza abahatuye kwirinda no kurwanya coronavirus bibutsa abatuye muri Musafe kubahiriza amabwiriza yashyizweho na Minisiteri y'Ubuzima yo gukumira coronavirus ni igikorwa bakoze bifashije indanguramajwi urugendo bakoze bazenguruka mu duce duhuriramo abantu benshi muri akagari ka Musave ndetse n'ikinamico yo gushishikariza abantu kwirinda COVID. Bamwe mu baturage twaganiriye bavuga ko bishimiye iki gikorwa kandi ko bizeye nabo ko kizatanga umusaruro ndetse ko bagiye gushyira imbaraga mu masibo ndetse no mu midugudu kugira ngo bashishikarize abantu kutirara ahubwo bagahagurukire rimwe mu kurwanya icyorezo cya coronavirus. Nitwa Mugabo Viateur nkuye mu kagari ka Musave umudugudu wa Rebero nkaba naje rero nitabiriye iki gikorwa cyo gushishikariza abaturage kwirinda COVID. Ubusanzwe ukora iki? Ubusanzwe nikorera ku giti cyanjye ariko nkaba naratuye n'abaturage nkaba mba no mu nama njyanama mu murenge wa Mbogo. Yego. Uhagarariye abantu bafite ubumuga. Hanyuma muri rusange iki gikorwa mwakibonye mute? Iki gikorwa twakibonye neza cyane cyadufashije nibura gushishikariza abaturage nubwo barasanzwe babyumva neza cyane cyane rwose mu murenge wa Mbogo twari twitwaye neza usibye mu mezi nk'abiri yashize nubwo bitari byoroshye abaturage bajyaga kumva kumva mu mudugudu wajemo nk'abaturage nk'icumi makumyabiri barwaye COVID ariko nkubwira ko isaha ingiye mu kagari ka Musave kugira ngo wumve nk'umuntu nibura warwaye nta n'umurimo barakize rwose baravuwe barakize. Yego. Hanyuma niyo mpamvu yatumye uta imirimo wari uriho ukaza kwitabira iki gikorwa? Impamvu nataye imirimo nari ndiho iki ni igikorwa cyiza cy'ingirakamaro cyadufasha kugira ngo niba cyarensaga kwirinda COVID abyumve neza kuko iyo urugamba rujya kurangira abenshi bakunda gucika intege turimo gushaka kugira ngo tubasubizemo ingufu bagerageze bashyiremo ingufu tuyitsinde burundu kuko burya bashobora kugira ngo birarangiye ariko ugasanga impindura nizo mbi nicyo cyatumye duhaguruka kugira ngo twamagane COVID tubishishikariza abaturage bacu abantu bareke kwirara bareke kwirara kanone ibi ngibi ntabwo ari abaturage baba babitekereje tuba twashimira umujyi wa Kigali hamwe na polisi ku bufatanye wo gushyiraho iki gikorwa kugira ngo dukomeze dushishikariza abaturage kandi tugakomeza kubwira abaturage kugira ngo bihangane COVID yenda gutsindwa ntibacike intege ni ukuvuga ngo twari turi muri operasiyo yo guhashya COVID yano mucuruzi iki gikorwa ni cyiza kuko urabona yuko abantu babyitabiriye hari na benshi ubona batabimo babibona neza ariko ubu ngubu urabona yuko babonye ko COVID twayihashije pe. Hanyuma hari ubundi mbere y'uko iki gikorwa gitegurwa wabibonaga gute? Mbere urabona ariko abantu babona ko korona ihari kandi koko tukanayirinda ariko ubu byabaye by'umwihariko hari ubudasa twakoze. Ni ubudasa? Ubudasa wabonye ni uwuhe waba udusobanurira? Ubudasa twabonye urabona ko twese tumeze neza twambaye agapfukamunwa hari amabwiriza bagiye bashyira kuri za butike zacu zitwibutsa ibyo tugomba gukora icyo nabwira abanyarwanda nabibutsa ko korona ihari kandi tugomba gukurikiza amabwiriza kuko hari byinshi yatugezeho ingaruka muri make. Muri rusange wowe yakugezeho iyihe ngaruka COVID? Njyewe COVID yangizeho ingaruka yansigiye ubukene yewe na mama ayirwaye irantesekaza cyane. Urumva wowe kubera ko wayirwaye ufite byinshi watubwira wayumvisha ute? Korona ni indwara mbi. Wayirwaye igihe kingana iki wayumvisha ute? Narwaye ibyumweru bibiri iminsi cumi n'ine ariko korona ni indwara mbi korona irahari nta n'uwahakanya ko idahari ngenda umugabo wo guhamya ko korona ihari rwose kubera ko wayirwaye ugayikira. Yego.
nitwa Mukayiranga Odira aba ndu umuyobozi w'umudugudu waramba mu kagari ka Musave umurenge wa Bumbogo. Odira ndagira ngo tubwire hano mwari mufite igikorwa, iki gikorwa niki cyatumye mukitabira iki gikorwa? Nkatwe nk'abayobozi dufite igikorwa cyo kurwanya coronavirus aribyo twakoze bise operation one stop byo kurwanya corona mu rwego rw'igihugu cyose, tukaba twarabikoze twabikoze uyu munsi ku rwego rw'akagari kugira ngo dukangurire abaturage bacu kwirinda corona kugira ngo tubashe gusubira mu buzima bwacu bwari busanzwe twirinda iki cyorezo kuko kimeze nabi. Nabonye mwakoze urugendo, mwaturutse hehe mugera hehe? Twaturutse mu mudugudu wa Kagarama tugarukira hariya aho bita kugasima, ni mu mudugudu wa Rugando. Urumva twakoze urugendo rutari rukeya, ni rurerure ariko sinarurerure cyane. Ubwo twagerageje kugenda ahantu hari abacuruzi, ahantu hahurira abantu benshi kugira ngo turwanye iki cyorezo ku rwego rw'akagari kacu ka Musave. By'umwihariko mu mudugudu wawe uyobora byo bari nkabangahe mwari muri uru rugendo muri iki gikorwa wanjye? Ni ukuvuga ngo mfite umudugudu ufite amasibo 12 kandi buri sibo yose yari yitabiriye, ni ukuvuga ngo mu masibo batwara sibo ari abantu batatu muri buri sibo. Ubwo ni ukuvuga ngo niba bose uretse ko batabashije kuboneka uko ari bose, ariko nibura twageze ku batwara sibo bagera kuri 20. Mukanya tubonye musinya amasezerano, ntabwo nzi byari bimeze gute inyandiko mwasinyaga? Ni ukuvuga ngo aya masezerano n'ubu ndayafite mu ntoki zanjye. Ni ukuvuga turi ni imihigo y'isibo kwirinda ubwandu bwa COVID. Ese mu isibo bazabwirinda gute kugira ngo birinde iyi corona, iki cyorezo kimeze nabi? Ese twe mu mudugudu twasinyanye amasezerano hagati urwego rw'umudugudu n'akagari, twese nuvuga ngo kuri buri rwego duhereye ku masibo kuzamuka, amasibo azakora imihigo yayo yirinda icyo cyorezo cya corona mu rwego rw'isibo, natwe ku rwego rw'umudugudu twirinde icyo cyorezo ku rwego rw'umudugudu n'abaturage bacu. By'umwihariko mu mudugudu wawe, ni izihe mbaraga ugiye gukoresha cyangwa se ugiye gushyira mu kurwanya iki cyorezo cya COVID-19 bitandukanye n'uko wari usanzwe ubikora? Ubu guhera none aha ngaha ikintu tugiye gukora ni uguhera mu isibo, tugakora uko dushoboye abatwara sibo bagahaguruka bakabwiriza abaturage bose uburyo bwo kwirinda kiriya cyorezo, dukaraba intoki, twirinda ingendo zitari ngombwa, duhana intera mu gihe turi nko mu bantu benshi, tugahana intera ku buryo kandagira ukarabe ntibure, haba ku gasoko, haba ku maduka, ibyo bintu byose tukabyubahiriza ku buryo kino cyorezo tugica burundu kikavaho tugasubira mu buzima bwacu busanzwe. Nitwa Defense Rutabikangwa, nuka mu kagari ka Musave, umudugudu wa Kayumba, umurenge wa Bumbogo. Isibo ni itetero, isibo ya kane. Ndagira ngo tubwire urumwe mu bitabiriye kino gikorwa, niyo mpamvu yatumye ukitabira? Impamvu yatumye nkitabira, haje gutera icyorezo coronavirus ku isi hose, kiza kumva ngo cyatangiriye mu Bushinwa, ariko tujya kwisanga natwe mu gihugu cy'u Rwanda cyahageze, tuza kumva kuri radiyo mu bigo bishinzwe ubuzima bavuga ngo cyafashe umuntu umwe, babiri, bigera kuri batatu, ndetse bigera aho byaba bigeze mu mibare myinshi cyane. None iki gikorwa wakibonye ute muri rusange? Iki gikorwa cyadushimishije cyane nk'abaturage, kuko iki gikorwa kiradukangurira kwamagana icyo cyorezo cyaduteye. Kucyamagana rero natwe twabigizemo uruhare kugira ngo n'abatubona ku misozi bamenye yuko iki cyorezo cyadutunguye kandi kikanatubabaza cyane, tukaba twafashe umwanya wo guhaguruka tukirengagiza ibyo twarimo, noneho tukabigira ibyacu tugashyiramo imbaraga kugira ngo tukirwanye twivuye inyuma. Muri ubusanzwe ukora iki? Ubusanzwe ndi umukozi wikorera ku giti cye, ariko n'umuyobozi mfitemo umwanya ni umutwara sibo. Uri mutwara sibo? Tugana ku musozo ku kiganiro gito tugiranye, ni ubuhe butumwa wagenera abanyarwanda muri rusange? Ni ikihe kintu kiri ku mutima utagenda utavuze? Ikintu ubutumwa ngenera abanyarwanda muri rusange ni uko twese niyonka twahaguruka
tugafatanya kurwanya iki cyorezo ndetse tukakirandura mu Rwanda rwacu Burundi kizatugarukemo kukirwanya nuko rero ni ingamba dora tubwirizwa twigishwa mbono gukaraba neza intoki amazi neza n'isabune kwambara agapfukamunwa neza ndetse dukangurira n'abakecuru abasaza batishoboye n'abatumva n'abafite ibibazo byo kutumva no kutabona tukabegera tukaba hafi tukabigisha uburyo ki tugomba gufatanyiza hamwe tukarwanya iki cyorezo. Murakoze cyane ku kiganiro muduhaye. Yego namwe murakoze. Kiganira neza rwose. Ufata ingofero yitwa amazina yanjye ni Mutabe Marie Chantale. Ntuye mu mudugudu wa Kagarama akagari ka Musave mu murenge wa Bumbogo. Aba ndi umuyobozi w'isibo. Twishimiye rero iyi operasiyo yo kurwanya COVID kuko yatugizeho ingaruka ku byerekeye ubukungu abana ku mashuri basubira inyuma ndetse natwe nk'ababyeyi bidutera ubukene. Rero turishimye cyane ku bw'ubukangurambaga bwo guhagurukira kurwanya iyi coronavirus dufatanije n'inzego zose z'u Rwanda ndetse na Perezida wa Repubulika y'u Rwanda washyizemo imbaraga zidasanzwe mu guhagurukira kuyirwanya atumiza imiti mu mahanga kugira ngo akingire Abanyarwanda bikaba bigeze ku ntera ikomeye aho buri munyarwanda wese yaba akingiwe uhereye kuva ku musaza kugeza ku mwana w'imyaka 18. Ibyo turabyishimira cyane ni intambwe ikomeye cyane ku buryo abana bacu bazasubira ku mashuri bakingiwe twizeye ko baziga neza kuko uyu mwaka wabaye uw'igihombo cyane ku bana batigira ku mbuga nkoranyambaga abandi bakomeje kwiga bitewe n'uko bafite ikoranabuhanga ariko abandi bagumye mu rugo usanga rero ababyeyi twaragizeho ibihombo bikomeye ariko turasima cyane kubw'ubukangurambaga dufatanije n'ubuyobozi bwose bw'igihugu mu kurwanya iyo coronavirus. Murakoze cyane Chantal. Ndagira ngo tubwire twakoze urugendo rutari rutoya buriya niziye mpinduka witeze kuri uru rugendo ni ikihe cyizere ufite kuri uru rugendo ubona rwagize umumaro? Aha, icyizere mfite nuko tugiye kumanuka mu masibo tugakangurira abaturage kwambara udupfukamunwa kujya mu isoko bambaye udupfukamunwa bagahana intera ndetse bakaba n'intoki neza nicyo cyizere tugize. Hari uburyo bwiza dukoze kuko dukoze urugendo n'uwari mu murima yatubonye yego n'uwari kuvoma yatubonye n'uwari uvuye mu isoko yatubonye ndetse n'umwana muto yatubonye nibyo nubwo ngo hari abatagira iyo televiziyo ndetse ntanagire na radiyo ariko uru rugendo twakoze duduhaye icyizere ko buri wese buri munyarwanda wese utuye muri aka gace ubutumwa bwamugezeho. Murakoze cyane. Ubuyobozi bw'akagari ka Musave buvuga ko nubwo habaye koroshya ingamba bidakwiriye kuba intandaro yo kwirara ko ahubwo aribwo abantu bakwiriye gushyira imbaraga mu kurwanya iki cyorezo. Amazina yanjye nitwa Gatsinzi Jean Claude, ndi umunyamabanga nshingwabikorwa w'akagari ka Musave. Iyo operasiyo twateguye ira nk'uko mubizi ku bufatanye bw'umujyi wa Kigali na polisi ariho gahunda yo kurwanya coronavirus bise operation one stop. Muri urwo rwego rero mu karere kacu ka Gasabo bishishikarizwa ko natwe turimo kagari ka Musave ko tugomba gukora iyo operation kugira ngo be ubudasa kugira ngo abaturage bacu barusheho gukurikirana amabwiriza bayakurikiza amabwiriza ya coronavirus. So rero nka mu kagari kacu ka Musave twateguye iyo operasiyo natwe duhereye mu midugudu itanu ko mwabibonye buri mudugudu ufite ikibanazi cyangwa ikigaragara bandori igaragaza yanditseho amagambo yo kwirinda coronavirus kugira ngo n'umuturage ubibona ari mu muhanda utazi gusoma no kwandika abone ko coronavirus ari ikintu gikomeye ndetse
nibyo turimo amenye byari byo nkutabashije gusoma cyane ko ubonye mu centre y'ubucuruzi hagiye hamanika ibirango bigaragaza ko uburyo bwo kwirinda coronavirus so twarebye rero tuvaye kadukora indangano ramazi dukore n'urugendo kugira abaturage bose nyamwabonye ko harimo ibyiciro by'abantu bari batumiwe harimo ubuyobozi bw'akagari harimo ubuyobozi bw'umudugudu komite z'umudugudu abajyanama b'ubuzima abatwara sibo inama njyanama harimo abarimu bahagariye abandi harimo ba directeri harimo abahagariye aba PSF abacuruzi harimo ndetse n'abantu barivuga rikijyana muri kano kagari bose twabatumiye kugira ngo badufashe kugira ngo bigeze ku muturage harimo n'abaturage bahagariye abandi mwabonye barimo kugira ngo bagende ubu butumwa babutugeze ku muturage kugira ngo badukomeje kurwanya I coronavirus numva rero ariyo cyatumye tugira imbaraga cyane mu kurwanya I coronavirus dushyira iyo operation yiswe one stop kagari ka Musave so rero kumva ariyo cyatumye dushyiramo izo mbaraga kugira ngo turwe iki cyorezo murakoze cyane wow umusaruro bizatanga icyambere cyo nkatwe nk'abayobozi biratworohera cyane umuyobozi nka yagitifu cyangwa social cyangwa ubuyobozi rwo kugari cyangwa abagenzi cyangwa komite mudugudu urumva turi bakeya cyane ariko iyo dukoze iyi campaign tugashyiramo indangururamajwi abaturage barushaho ikibatsi ni ubudasa budari basanzwe ngo twadusanzwe twirwanya ariko ni ubudasa ni ibintu bitari bisanzwe twakoraga twagendaga umuhwituzi wenda agacamo gusa wenyine tuka amasibo tukabwira abayobozi cyane ko inama zari zitemeza fisiko byanese n'abantu benshi so wasanga rero bitamacikaga neza ariko twakoze noneho iyo bita ubudasa kugira ngo noneho abayobozi ingeri zose abaturage babone ko harimo abayobozi bahagarariye ari polisi ari daso ari rondo by'umwuga ari abajyanama b'ubuzima ari komite z'imidugudu ari abayobozi b'amasibo bose buri muturage nababona abone ko ari ibintu bidasanzwe ko ibintu byo kujenjeka coronavirus bidahari cyo cyatumye dukora iyi gahunda kandi ubona ko ubwo twarwajyaga covid ubusanzwe ari iyi operation hari kivuze ku baturage ndetse no ku banyarwanda muri rusange ubukangurambaga bwitabiriwe n'abaturage 163 barimo abayobozi b'imidugudu amasibo abikorera urubyiruko ndetse n'abavuga rikijyana mu kagari kabo